Ndabasuhuje mwese abakunda gukurikira uyu muyoboro wa YouTube yitwa Inshuti ya Bose TV. Reka nongere mbahe ikaze. Uyu munsi rero twabazaniye inkuru nziza, ikiganiro cyiza. Ndakuraritse kugira ngo ntugende utadukurikiye. Ndi kumwe n'aba bagabo babandi musanzwe mumenyereye, bakunda guca imbere yanyu kugira ngo babahe inama n'ibiganiro bigiye bitandukanye. Ndi kumwe na mwene data iburyo bwanjye, reka muhe umwanya kugira ngo abibwire. Mwene data, karibu. Ni wa wundi nyine, Emmanuel Niyitegeka. N'ubundi nagarutse kugira ngo twongere tujye inama, dutange inama, ariko bajye bagerageza batubaze, batange ibibazo, batange ibitekerezo kugira ngo tubone ukuntu twubaka imiryango myiza ifite umutekano. Rwose reka nongere nsuhuza n'umuvandimwe uri ibumoso bwanjye, mubwire ngo Yesu ashimwe, mwene data. Ahimbazwe cyane. Ariko iyo ndamutso baracyayibuka? Nitwa Gabuza. Ah, iyo ndamutso ya Yesu ashimwe abenshi baracyayibuka, kuko nsigaye mbona ukuntu abantu basuhuzanya haba mu muhanda, nkibaza abantu n'abakristo. Njye nabuze abakristo mu muhanda, narababuze. Barahari, barahari. Hari Barahari. umuririmbyi warimbaga ikorasi ivuga ngo indamukanyo y'abana b'Imana ni ukuvuga ngo Yesu ashimwe. Izindi ndamutso zavuye he kandi turi abakristo? Alex, mbajije, izindi ndamutso zavuye he kandi turi abakristo? Indamukanyo, impamvu bamwe usanga bavuga uko indamukanyo itari, ni ukubera ko hari ab'isi. Bamunsobanura ku kantu ko ngiye kubaza ikindi kibazo. Hari ab'isi. Ab'isi bahe? Kivange. Ikivange cy'ab'isi. Uruvange, uruvange, uruvange. Kivange, kivange. Aya, mu ncitsi uyu munsi. No mu Bisirayeli. Oya. Hageze hajyamo ikivange. Mu ncitsi uyu munsi, ariko ubutaha ntabwo muzancika. Kivange ze ndubizi ko cyajemo mu Bisirayeli nabo ntubizi. None se iyo Yesu ashimwe mu muhanda yagiye he? Abakristo barabuze ku buryo babura kuvuga Yesu ashimwe basuhuzanya n'inshuti. Ubwo nyine byaratakaye. Abantu bataye umuco. Byaratakaye. Abantu bataye umuco. Reka twongere tubasuhuze mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe. Iyo ndamutse mwongere muyigarure, mukabyara. Cyane rwose, kwe. Ni ukuri, ariko zikunda, ni nziza, yamamaza Kristo. Turi mu muhanda ngo Yesu ashimwe, byerekana abo turi. Cyane None se rwose. kuki tugira ubwoba bwo kubivuga? Ubundi ntitwakagize ubwoba bwo kubivuga, sibyo rata? Cyane. Aha maze iminsi rero ndi kwibaza ku muryango. Uyu munsi turaganira ku muryango. Mwese niba mu muryango? Cyane, imiryango tuyibamo cyane. Aha, ariko hari akantu ushaka kumusobanurira, musobanurire n'abadukurikiye. Urugo se murazi? Ingo murazizi? Twese turubatse, twese dufite ingo. Imana ibahe Niyo umugisha. mpamvu tuzizi. Reka mbere ibumoso bwanjye. Urugo ni iki? Kamanze n'iki ngo hagasi? Urugo ni urw'abantu babiri, umugabo n'umugore, abana baza nyuma. Ubundi urugo rwitwa urugo bitewe n'uko harimo abantu nyine babazwa ibiri muri urwo rugo. Urugo ni iki? Ni hari uko bisobanuye. Wowe, urugo ni iki? Urugo mbo Bibiliya iravuga ngo urugo ngo n'amatungo bihabwa n'ababyeyi. Ni ukuvuga ngo urugo ni umugabo, ni umusore uvuye mu busore no mu bwana, agashinga urwe rwe, ashaka kugira umuryango. Nshaka urugo. Urugo ni urugo nyine, urugo rugirwa, urugo ruba rugizwe n'abantu batatu, n'abantu babiri. Urugo rugizwe na bangahe? Ndashaka ngo ubibwire Urugo abadukurikiye. rushingwa n'umugore n'umugabo. Aha, mbese Nibo bashinga urugo urugo. Urugo ni umugore n'umugabo. Yego. Ubwo ni rugo. Nibo bashinga urugo. Akandi kabazo: ubu ngewe n'umugore wanjye tuvuye aha tukibera mwa biriya byatsi, rwaba ari urugo rugiye kuba mwa biriya byatsi? Yes. Rwaba ari urugo? Cyane. Urugo icyo nemera, mubana aho mwabanira, iyo abantu babanira muri shitingi ruba ari urugo, iyo abantu bashakaniye mu ikanivu narwo ruba ari urugo. Ntabwo urugo rero ntabwo ari inzu. Hey, nzi ko ari inzu wana. Oya, urugo ntabwo ari inzu. Urugo ni abantu Urugo ni abantu babiri babiri bahuye, bahurije hamwe. Bahurije hamwe bagiye kubaka Babana. umuryango. Urakoze cyane. Noneho iyo hajemo abana muri urwo rugo, iyo hajemo abana byitwa ngo iki? Byitwa umuryango. Izi umuryango. Cyane. Noneho ni ukuvuga ngo uba wagutse. Ni ukuvuga ngo umuryango uva mu rugo. Yego, iyo abantu bamaze gushinga urugo, umusore n'umukobwa, ubwo nyuma yaho bamaze kurushinga, ubu umuryango uba utangiye, kuko umuryango utangirira ku mugabo n'umugore. Barangiza hakiyongeraho abana, kuko hari n'umuryango utagira abana, nawe aba ari umuryango. Aba ari urugo. Abantu batabonye uburyo bwo kubyara, Aba ari iki? Nabo aba ari umuryango. Gute kandi twavuze ko urugo ni umugore n'umugabo? Uragiye kudusobanurira. Aho ngiye Baraza kuba reka umuryango gute? mbisobanure. Kurushinga urugo ni ugushinga urugo, ni ukurema, ni uko ba bantu bamaze kwihuza bakaba bamwe, bakabashinza urugo. Bakaba bashinze urugo. Ariko iyo bamaze kubana bahita baba umuryango uwo mwanya. Ntabwo biba bikiri urugo. Oya, Kugira ngo usobanure. umuryango uba mu rugo. Urakoze. Aha wumvise, umuryango uba hehe? Uba mu rugo. Umuryango uba mu rugo. Uboneka nyuma y'uko urugo rushinzwe. Ako kantu ntabwo ndakumva neza, wenda tuzagasubiraho gutaha. Reka tube tukiboneye. Reka tubanze tugasobanuraho gutya. Abantu babiri iyo bihuje, Bashinga urugo. cyane cyane umusore n'umukobwa, bashinga bashinga urugo. Urwo ni urugo. Ariko si bo rugo, Buretse ahubwo gake. babaye umuryango. Buretse gake, kuki iyo batandukanye, urumva batava ngo bumve neza, kuko turi gukurikiranwa n'abahanga. Iyo bavuze ngo iyo abantu babiri bahuye bagashwana, bagatandukanywa n'amategeko, sibyo? Kuki batava ko ari umuryango usenyutse? Kuki bava ko ari urugo rusenyutse? Ariko urugo, impamvu njye mbikusobanurira, urabona iyo abantu bamaze kubaka urugo, n'amatungo aza mu rugo, ibihingwa bikaza mu rugo, bikaza mu rugo, imirima ikaza mu rugo, imitungo, ibintu byose biza aho ngaho mu rugo, n'amasahani aza mu rugo. Ariko amasahani n'amatungo ntibyitwa umuryango. Byitwa ibintu by'urugo. By'urugo. Ni ibintu by'urugo, ni n'ibintu by'umuryango. Yego, noneho ndi kuvuga ngo umuryango uba ryari? Wavuze ngo iyo umugabo amaze kuzana, iyo umusore amaze kuzana umugore bakabana, byitwa urugo, ariko ngo iyo bamaranye igihe ngo byitwa umuryango, nibyo? Iyo bamaze Nibyo, iyo reka tubaze bamaze Alex. kubana byitwa umuryango. Niko byumva? Cyane. Reka atari ko byumva. Niko biri. Gute? Iyo bamaze kubana niwo urugo, umuryango. Gute? Niwo uba umuryango. Aha nanjye nabajije ngo ubwo ndacyari ku bintu byitwa urugo. Akantu karakomeye, mutagakinisha. Umusore n'umukobwa bashinze urugo. Urugo, mwavuze ko urugo atari amazu. Urugo ntabwo ari inzu. Ha, babanye, sibyo? Byiswe urugo. Iyo batagiriwe ubuntu bwo kubyara bakajya mu mategeko bagatandukana, cyangwa se bagirirwa ubuntu bwo kubyara bakajya mu mategeko wenda bagatandukana, byitwa ngo iki? Bavuga ngo iki? Umuryango watanye. Turabaza abanyamategeko, turabisunga. Nibyo. Ahubwo Barose umva ukuntu n'abari bavuga. umuryango. Umva ukuntu bavuga. Uko babivuga, uko umuntu wese avuze ntabwo ariko kuba ari ukuri. Natwe dushobora kuba ibyo turi kuvuga hari abandi babisobanura uko twe tutabisobanura. Baza kubitubwira. Baraza Batubwire ngo se kubitubwira. Iyo umuryango, iyo umusore n'umukobwa babanye, noneho bakageraho Bashinze urugo. Bashinze urugo, bikitwa urugo. Ntabwo abakiri umusore, undi ntabakiri umukobwa. Babaye umugore n'umugabo, bashinze urugo. None muri urwo rugo ntibagira ubuntu bwo kubona abana, sibyo? Noneho baratandukanye, bavuga ko ari umuryango usenyutse cyangwa bavuga ko ari urugo rusenyutse? Bavuga ngo iki? Erega byose biba byasenyutse. Ambaze Alex. Alex, mbwira, bavuga ngo iki? Umuryango niwo uba ubanje gusenyuka, kubera ko wa muryango nyine wari ufite aho ufatiye. Noneho Warufatiye kuki? ku babyeyi. Nyamara Ku rugo. Yanga Ku babyeyi. ari gutinya kubivuga. Umuryango ufatiye ku rugo. Umuryango ufatiye ku rugo. Harakoze cyane. None iyo bisenyutse bagatandukana, bavuga ko ari iki? Bavuga ko byagenze bite? Bavuga ko urugo rwasenyutse. None duhindure iyo mvugo cyangwa? Ngewe imvugo ndayihindura, sinanayihindura, ariko ndayivugamo uburyo bubiri. Icya mbere- kubishyira mu buryo bumwe, kuko ntabwo twadufatira. Icya mbere, umuryango, kugira urugo rusenyuke, umuryango urabanza ugapfa, ugatandukana. Niko gupfa tubivuze, niko mbivuze. Reka tujye ku kantu ako kantu uvuze. Ahubwo ngira ngo kugira ngo umuryango usenyuke, umva akantu ngiye kubisobanuraho. Umva ngiye kubisobanura: kugira ngo umuryango usenyuke, urugo rurabanza rugapfa. Umva ko bisobanura bitandukanye n'uko usobanuye. Kugira ngo umuryango usenyuke, urugo rurabanza rugapfa, rupfira iriya ikambere, biza kugera muri saro bose byarabanje gupfira iriya. Niko byumva? Nabyo birashoboka. Kuko rubanza gupfira he iriya, bikaza gusohoka muri saro, ariko ibintu byaradogerereye hehe? Noneho umuryango ugatana. Umuryango ugatandukana. ugataha, birumvikana noneho. Icyo kirumvikanye. Aha reka wenda twigira aho ngaho iminota itatu ijyana, ahubwo turebe. Nsigaye mbona abagabo n'abagore, ndashaka ngo mbabaze ko namwe muri abagabo, ubundi ninde ufite inshingano z'urugo hagati y'umugabo n'umugore? Reka mbaze Alex abanze atubwira. Inshingano umuntu ugomba Inshingano z'umuryango tuzihene. Umuntu ugomba kuzikurikirana cyane aba ari umugore. Niko byumva. Inshingano z'umuryango? Z'umuryango. Njyewe inshingano z'umuryango, Wenda tuvuge ngo abana bakarabye, abana bisi, turi muri muryango twavuze ko twashinze urugo, ariko twungutse dufite umuryango. Noneho abana bakarabye, bisize, baryamye se, bamesewe se, ku ishuri se, ibyo kubera iki bigomba kuba inshingano z'umugore? Ntago mbyemera. Arabihakanye. Ariko ahakane ntahakane, niko bigomba kugenda. None se niba atashye nijoro abana baryamye, arabwirwa n'iki ko bakarabye? Yatashye nijoro ari gukora iki? Iyo agiye gutembera. Ariko se wowe wa mugabo, kuki utafata iyo nshingano? Uyifashe wabiki? Uyifashe iyo nshingano uri guha umugore ngo abe ari we uyifata, wowe uri umugabo uyifashe wabiki? Umwana umwuhagiye ntiyanoga. None se aho ujya ujya ahantu ujya ujya hose, ujya ubona abana hagati ya se cyangwa ya nyina, ninde abana bidagaduraho kurenza abandi? Biterwa, abana ahanini bidagadura kuri nyina, ariko iyo urebye neza ubona ari uko twebwe abagabo twabahunze. Impamvu rero Ako kantu nako niko. Impamvu Yigeze kuvuga, utaravuga, nigeze kumuvuga ngo ataha nijoro, ngo agiye gutembera. Kubera iki ujya gutembera ukibagirwa inshingano z'umuryango? Mbo, impamvu ndacyari kugaruka kuri ba bana na mama we Kuri wa muryango, na mama we wabo. Akenshi iyo umubyeyi yagiye mu isoko agiye guhaha, niyo Ariko asa banza urebe ko n'uruvugiro ruri kuvuga neza rwose, yego. Niyo asaguye amafaranga, agura umwenda. Umubyeyi w'umugore iyo asaga udufaranga, agura umwenda w'umwana. Uzanyereke abagabo ari bangahe bajya mu isoko bakagura imyenda. Niyo None se mpamvu abana ayiguze, we ayiguze ntabwo byakunda umugabo. None se usibye no kuyigura, wowe umugabo we yasaguye yashyire Yashyize arayanywera. Iyo yasaguye Niyo mpamvu rero nababwiye ngo abagabo nitwe twihungije abana. Abana. Niyo mpamvu abana baza gukunda nyina. None se wowe wabura gukunda umuntu ukwambika cyangwa ukugaburira? Ahubwo dore ikintu tugomba gukosora nk'abagabo. Mbese twiyambuye urukundo. Ikindi, tutarajya kure cyane, wa mugore we kuvuga ngo uragenda ngo ugataha nijoro ngo ugatembera, ubundi umugore we atembereye nawe ukabikora, we byamugwa nabi. Ako kantu ko Ni ntanakumvise. bangahe? Oya, uvuze ngo ni bangahe? Ahubwo turi kuganira turebe icyakemura icyo Ahubwo reka kibazo. Reka turebe. Wa mugore watembereye byamugwa nabi. Reka turebe. Ahubwo Ahubwo kubera iki wa mugani umugabo n'umugore batafashanya mu kubungabunga wa muryango, mu kuwubungabunga? Ndabizi ko abagabo bagira inshingano nyinshi zo gushakira abana burya ibibabeshaho. Burya umugabo nyamugabo niwe ugira inshingano nyinshi zo gushakira abana ibibabeshaho. Ariko nimba hari abagabo badukurikiye, iyo tuvuga ngo abagabo nyabagabo niyo babandi bafite inshingano z'urugo. Ntabwo ari bose. Ntabwo ari bose. Iyo tuvuga umugabo nyamugabo, niwe wundi uhangayikishwa cyane n'uko urugo rubayeho nabi, akumva ko rwatera imbere, Imbere. akumva ko rwahatana mu zindi ngo. Iryo ni ishyaka ryiza. Iryo ni ishyaka ryiza. Uwo niwo bagabo turi kuvuga. Aho tukavuga ngo muri bya bindi bagiye gushaka, ese kuki utagiramo umwanya ukaza no kubungabunga wa muryango? Ntabwo umugabo yabishobora. Umugabo yabishobora. Alex, umugabo ntiyabishobora? Umugabo yabishobora, ariko n'uyu munsi impamvu n'aka kanya nkiri kuvanga abana, niba usanga bidagadura uruhande rw'ababyeyi, ubundi abana umubare mwinshi uzi ko ba nyina aribo bahaha. Kubera iki? Kubera ko aba bana akenshi dutanga amarasiyo batareba. Wenda ugahamagara nk'umugore ugasanga mu cyumba, ugatanga rasiyo y'umwana atareba. Ariko iki kintu gisavuze nacyo nicyo. Buriya biriya bintu tujya dufata rasiyo ukayiha umugore, umugore akajya guhaha abana batareba, nyine umwana akura azi ko nyina ari we uhaha. Uhaha. Ariko uzi ko tuzikoraho. Ariko reka nkubwire, ndashaka ko Ariko tugira abagabo inama. Gato gato tutarajya kure, Alex, njye hari ikintu nabonye natekereje kandi cyaba cyiza. Nubwo uza guhereza umugore yarasiye akajya guhaha, ese wowe wakwigomwe mu yindi minsi, nko mu cyumweru byibuze, ukagira akantu uzanira abana ukabihera? Ugahaha nawe. Nushaka Ukaza kuba umuneke cyangwa umugati, ukawuzana ukihera abana. Nicyo gituma iyo uturutse hirya abana baza kukuyambira nawe. Kubera icyo abana Uzarebe ubundi kubera icyo abana bagucika. Umugabo utagira akantu azana mu rugo, ukwezi kugashira, iyo aje nta bana bamuyambira. Abana nyine icyo gihe Kubera iki? iyo nta kantu uhereza abana. Kubera iki abana baducikaho tubireba? Muri iyi generasiyo yacu twagira ubuntu, turabishurirwa, sibyo? Duhishurirwa impamvu abana bakunda ababyeyi n'abagore. Mbo. Twebwe nta kuntu twabikosora, abana natwe bakajya batwiyumvamo. Nta kintu wakora kugira ngo abana, uretse na impamvu muri ngo nta kintu wakora, buriya umubyeyi iyo afite abana, ibiryo iyo bihiye, hari ibyo akura wenda tugarura ku meza, ariko kuki abizigamira abana, bwacya mu gitondo akabahereza ba bana? Ni abagabo bangahe babikora gutyo mu gitondo ngo ni ukugaburira abana? Ni abagabo bangahe? Nanjye ndashaka ko muri iyi generasiyo yacu twe twagira ubuntu, turabihishurirwa. Ese nta buryo twabihindura, ibintu tukabihindura, sibyo? Ariko hari ikiganiro twabonye, dusanga bariya bagabo babikiririzwa ya nyama n'ibindi, ya nyama bakubikiye bayiguhaye. Hariya. Ugeze hariya umugore ayiguhaye ko ari wowe wayihereza, uhamagaye ba bana bato ukavuga ati: "Sha, muzi Babana ntibakwiyumvamo." Ukabamanyagurira. Bo icyo Ngabo Nziza ari kuvuga, icyo kintu ntababikora, ni bake cyane babikora. Kubera iki rero? Ariko icyo turi gushaka ngo gihinduke, wabikoze ukareba ko aba bana batagukunda. Ah, ah, reka kuvuga ngo wabikoze, uvuga ngo ntitubikore. Ntiyikuremo. Nanjye sinikuyemo, yego. Sawa, murakoze cyane. Twabikoze, twabikoze. Ushaka kudusunikira. Twabikoze tukareba ko abana batadukunda. Noneho wa mugani koko, kubera iki tutahindura ibi bintu? Navuze ngo muri generasiyo yacu kuki tutabihindura, sibyo? Tutabihindura abana bacu natwe bakatwiyumvamo, sibyo? Natwe bakadukunda. Kandi birashoboka guhinduka. Birashoboka, twabihindura bigahinduka kandi bigashoboka byose. Kuki tutabihindura kandi bigakunda? Bo impamvu tugomba kubihindura, ariko akenshi mujye mumenya ko iyo turi abagabo Ujye ugenzura uruvugiro mbere kuvuga neza, komeza nta kibazo. Iyo turi abagabo mu rugo, abana kenshi usanga bajya birirwana n'ababyeyi cyane, imibare myinshi. Ari nayo mpamvu nababwiye ngo abana ujya ubona bita kuri ba nyina cyane, kubera ko bagirana ubusabane, bagira kubakarabya, bakagira kubagaburira byinshi Ariko nyine se wamugana ako barabikora. kantu, uri umugabo, umwana aranduye, madamu ari guteka, sibyo? Cyangwa ari kumesa, ufashe umwana ukamwuhagira, ni icyaha? Byakugwa nabi se? Aho nicyo navuze. Nta cyaha kirimo, ariko abagabo bakora ibyo ni bake. Dushaka ko duhindura iyo myumvire, dushaka ko duhindura iyo myumvire, sibyo? Wenda wowe uri umudamu ari kumesa, sibyo? Ari guteka, umwana yicaye aho ngaho ari gusinzira, nawe wicaye aho ngaho kuri taci, ahaguruka agashyize ku kandi, ibyo nibyo? Ntabwo ari byo. Ntabwo ari byakagombye byo ibyo byagakwiye. bintu uwo muco ni no mu bihugu. Kuri iki nibyo koko. Nicyo gituma abagabo tugira uruhare runini rwo kurenganya abana. Buriya uzi ko abana barengana? Cyane. Abana bararengana, kandi uruhare runini ni abagabo. Buriya umwana aba akwiye kwibona mu muryango. Mwajya gutekerereza umuryango, abana n'undi mubaheza, bakumva uko muganira, mukicara muri salo. Ntabwo uzi ko niko. Yes. Ako ko niko. Kubera iki? Imyanzuro ufata ubwo se wayifata nabi? Oya. Ko hari igihe ufata imyanzuro ukayifata nabi, ukajya ukisubiraho. Oya, ufata imyanzuro nabi guteze? Hari igihe ushobora kuza wenda ukavuga ngo dufite budget y'ibi bintu ibi n'ibi mu rugo, sibyo? Tuzakora gutya na gutya, ariko aho ucungiye amafaranga yo gukora bya bindi ntibikunde, ariko abana bisetinze mu mitwe yabo ko bizakorwa. Urumva wowe ugahindura ya mibereho, ntuba ukibikoze, umwana ntazakugaya. Hari ibyo biba ari biri ngombwa ko udahita ubikorera aho ngaho. Ariko ibiganiro hafi ya byose abana turabaheza. No, inama wagira abagabo ushaka Erega ko bazajya batumira abana mu gitaramo cy'ibiganiro, umwana babe bahari. agomba nawe gutanga igitekerezo mu rugo, ukamuha umwanya akavuga. Bo hari n'ibintu dushobora kuganira wowe n'umugore mukaza gufata umwanzuro nyuma. Ubundi umwanzuro ni uwanyu, ariko mugomba kumva ibitekerezo by'abana, mukabumva. Nabo mukabagira inama. Ni naho mumenyera ikibazo abana bagize. Wenda turi gusoza, turi kujya ku musozo, tugire abagabo inama, natwe ubwacu twihere kuri twe. Tubigenze gute kugira ngo twubake umuryango mwiza? Umuryango mwiza rero kubaka, tugomba gushingira ku bana, kuko twe turanakuze wenda, ariko bariya bana nitubarera neza bazabikurana. Kandi ibyo batubonaho nibyo bazakurana. Yego. Kandi siko? Cyane. Kuko uriya mwana, njyewe mbona biriya bintu bibiri cyo hari n'icyo nigeze mvugaho gatoya turi no gusoza. Umwana, ikintu gituma umwana yanga abashyitsi, ako kantu sinigeze nza nukakubwiraho. Kubera kumuheza. Wowe umushyitsi araje, umushyitsi aje kugusura, ufashe umwana umukuye ku Uramuheza. gitanda yararagaho, agiye kuryama hasi. Wa mwana ntabwo azivamo abashyitsi. Igihe cyose mu rugo hazavugwa ngo haraza umushyitsi, ngo haje umushyitsi, umwana azahita ababara. Umwana yaramenyereye ko mumuha ibiryo ku meza, murira ku meza, haza umushyitsi mukavuga ati: "Mugende mujye kuri Mugende iriya mu iriya gikoni, mugende." Ntazajya yifuza abashyitsi. Ntazigera yifuza ko mu rugo haza abashyitsi. Azajya ahora ahubwo agira agahinda kugeza azajya bangaraje abashyitsi, baba ari n'abataha, azajya yikanga avuge ati: "Bararana n'ubundi ngenda ndari hasi." Ndari Uramuzi, hasi. icyo kintu ntabwo ucyumva. Cyane, kucyumva cyane. Ahubwo abana Abana turabahohotera. Abana bagomba kugira ubwisanzure Tugire bwabo. inama mu miryango, tubabwire ngo ingo zacu tuzubake zibe nta makemwa, sibyo? B'abana bacu tubarere neza, kubera ko aribo bazasigarana umuryango wacu ejo. Yego. Sibyo? Tubatoze umuco twese dufatanyije, tubahane kandi kimwe. Kimwe rwose. Sibyo? Dufatiye ingamba hamwe. Yego. Niyo mpamvu ingamba hamwe ni ngewe n'umugore. Cyane. Sibyo rata? Kuko urugo ni urwacu, ntabwo urugo ari urw'umwe, urugo ni urwa babiri. Twavuze ngo kugira ngo urugo rubeho ni uko umugabo, umusore n'umukobwa bahura bakubaka urugo. Rero urugo ni urw'abantu babiri. Abagabo bafata ibyemezo bonyine rero. Bye bye, babisezereho. Kuko urugo tuboneka rw'abantu Babisezere. babiri. Gute? Kuki ufata imyanzuro wenyine? Urugo ni urw'abantu babiri. Uwo mugabo nawe umeze gutyo aba ari kwambura abana ijambo, aba ari kwambura umugore agaciro. Agaciro. Kandi noneho ari we yamushatse kugira ngo bagire ibintu bazajya bahuze bahurizaho. Bahuze, banahure, buzuzanye, babe umwe. Bagabo, Birababaje. sintubagira inama koko? Birababaje, birababaje. Reka tuvuge ngo twongere twubake umuryango mwiza. Cyane rwose. Abana bacu tubarere neza dufatanyije. Reka, hari ahantu nageze kujya, umugabo, nimba umugabo yakubise umwana, amukubise, umugore ngo: "Eh, we nkubitira umwana, we nkubitira umwana." Amaze niko: "Mada, umwana ni uwane, nuwe." Ati: "None se kuki utari kuvuga ngo reka gukubita umwana wacu, ukavuga ngo reka kunkubitira umwana wanjye, kandi umwana ni uwanyu mwembi, ariko utangiye kumwishyiraho, ejo uriya mwana azabananira." Cyane. Uwo mwana aho navuga Abananiranye. kuri uwo mwana, azakura azi ko se mwanga. Nabwo iyo nyina agiye kumuhana, nawe umugabo ukavuga ngo winkubitire umwana, umwana ahita akura azi ko nyina amwanga. Hariya abana, ababyeyi, abagore, iyo uzi ubaye uri umugabo, umugore ashobora Iyo urangaye. Iyo urangaye, umugore ashobora kuguteranya n'abana. Yego. Wari uzi ko umwana kwa kundi atangira kumera amenyo, Kwa kundi umwana atangira kumera amenyo, umwana ajya konka, ubwo n'abagore turi kubagira inama, kwa kundi ibishinya biri kumurya, yamuruma akavuga ati: "Sha, ngo urandumye," ngo usiko naza arakwereka, ndabwira. Aba ari kumuteza, ari Usiko naza arakwereka. Ari kumuteza umwana. Nkaya akamunosha, akamuha akanyunguti, amubwira ati: "Kuki undumye?" Ahubwo avuga ngo: "Sha, isiko naza ndakwereka." Arakwereka. Umwana akura azi ko se afite agira amahane. Agira Ari amahane. mubi. Ababyeyi nabo tubaramutse, tubasuhuze, tubabwire ngo Ntibakajye baduteza ntimuduteze abana. Tuma abana batwanga rwose. Reka tubasezere rero, tubabwire ngo ntabwo dusoje, turasubitse, tuzasubuka. Imana ibahe umugisha, bene data. Yego, cyane Rwose. Rwose. Asoje aduhugura avuga ngo nyabuneka ababyeyi, turabinginze, turabakunda, ntimukaduteze abana. Ibisigaye byose tuzaba dusubira nahejo.